Ubu butumwa bubugezwaho na Ministry of Unlimited Holy Ghost. Muri kumwe n'amahoro Dieu d'amour. Umuzingo ni uwa kabiri witwa kuza ku bwami bw'Imana. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mana Data wa twese watanze umwana wawe Yesu KRISTO, ndetse no kuri Yesu KRISTO witangiye ibyaha byacu, ndetse no ku Mwuka Muziranenge ukomana natwe, ukubeho wowe n'abawe ndetse n'ibyawe byose. Iki ni icyigisho cya 274. Turacyari kwiga ku butumwa bwiza bwa Yesu KRISTO. Dushimiye Imana. Dushyize hejuru izina ryawe Mana Data wa twese. Dushyize hejuru kugira neza kwawe Mana igira neza. Dushyize hejuru ubuntu duhwema kutugira uko bwije n'uko bukeye. Haleluya. Izina ryawe niryubahwe. Ubwami bwawe nibuze. Ibyo ushaka nibitubeho nk'uko bibaho mu ijuru. Mu izina rya Yesu Data wa twese turakwinginze ngo Mukabera w'Imana umanuke gufungura amatwi yacu, amaso yacu, ibitekerezo byacu, Mwami Imana imitima yacu, kugira ngo byose byitegurire kwakira ijambo ryawe no guhindurwa n'ijambo ryawe. Mu izina rya Yesu ijambo ryawe riduhindure, ijambo ryawe ritwubake, ijambo ryawe dutere gutekereza nk'uko ushaka, no kuvuga nk'uko ushaka, no gukora nk'uko ushaka. Mu izina rya Yesu KRISTO ushyirwe hejuru Data wera. Turakwinginze ngo tuze kukumvira no gutungana mu migendere yacu yose Uwiteka. Ushyirwe hejuru mu izina rya Yesu KRISTO dusenze twizeye urakoze Data wera. Amen. Turasoma mu Luka 17 umurongo wa 6. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umwami ati, mwagira kwizera ku mwana kabuto ka sinapi, mwabwira uyu muti randurwa uterwe mu nyanja, nabo bawumvira. Kwizera guto. Ibyo biri muri Luka 17 umurongo wa 6. Umuntu wese ufite umunwa yabasha kuvuga, gusa ibyo ntabwo bivuze ko ibyo yavuze byose bizashyirwa mu bikorwa. Buri muyobozi wese abasha kuvuga, gusa abamwumvira ni abari munsi y'ubutware bwe. Kwizera se ni iki? Ni iki se giha umuntu ubasha bwo gutegeka ibintu bikabaho? Kwizera ni nk'amapeti y'igisirikare cyo mu mwuka, atuma ibintu byumvira nyirako kandi bikagenda nk'uko abishaka. Ubwo rero icyo tuvuga si cyo cy'ingenzi, ahubwo icyo tuvugisha ubutware twahawe nicyo cy'ingenzi. Nk'uko ibivuzwe n'umuyobozi bihinduka itegeko igihe bivugiye mu butware yahawe, niko nawe ibyo uvuze bihinduka inshingano zo gukorwa mu mwuka igihe ubivuganye ubutware bwo kwizera. Yesu abivuga muri Mariko 11 umurongo wa 23, aravuga ngo ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona. Ubwo rero wirukanye gushidikanya kose mu buzima bwawe, kandi umenye neza ko nuha amagambo yawe ubutware bwo kwizera, icyo uzasaba cyose uzakibona. Reka dusenge. Dushyize hejuru izina ryawe Data wera, dushyize hejuru urukundo n'imbabazi byawe udahwema kutugira Mwami Imana. Ushirwe hejuru, turagushimye Data wa twese mu izina rya Yesu. Uwiteka turakwinginze ngo izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe nibuze, kandi ibyo ushaka nibitubeho mu isi nk'uko kubaho mu ijuru. Turakwinginze ngo mu izina rya Yesu KRISTO Uwiteka utwuzuze kwizera, hanyuma kandi Uwiteka utumaremo gushidikanya mu izina rya Yesu KRISTO. Akantu kose kaba gafite aho gahuriye no gushidikanya kari mu buzima bwacu gakurweho mu izina rya Yesu. Ngo komezwane natwe, utugire neza, uduhe kuyoborwa nawe, uduhe kuyoborwa no kwizera mu izina rya Yesu KRISTO. Uduhe kubeshwaho no kwizera. Urakoze kugira neza. Izina ryawe rishyirwe hejuru Data wa twese, mu izina rya Yesu KRISTO niko dusenze twizeye. Amen. Isezerano ry'uyu munsi warisanga muri Mariko 11 umurongo wa 23. Haravuga ngo ndabwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona. Ibyo biri muri Mariko 11 umurongo wa 23. Uwiteka guhumurisha bwo kwifatanya natwe, Uwiteka kugiye neza bwo kuba wumva ijambo rye. Ndagusabira umugisha ku Mana
Uwiteka akuzuze umwuka we wera mwinshi, Uwiteka akuzuze ijambo rye, Uwiteka akuzuze urukundo, Uwiteka akuzuze guca bugufi, Uwiteka akuzuze kwizera, Uwiteka amare muri wowe gushidikanya kose mu izina rya Yesu Kristo. Ndagusengera cyane ko kwiza kw'Imana kukubeho, Uwiteka kubeho, kandi mu byo ukora byose Uwiteka aguhe umugisha. Ndagusabira cyane Uwiteka akumaremo gushidikanya kose. Ndagusabira cyane ngo mu izina rya Yesu Kristo Imana ikugire neza, kandi ibikurimo byose ndetse n'ibyo ufite byose bitaturutse ku Mana bikurweho ndetse bikurwe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ihabwe icyubahiro ku bwawe mu izina rya Yesu Kristo niko nsenze nanjye nisabira, amen. Ushobora kudusura kuri uru rubuga rwa Facebook cyangwa rwa YouTube ugasangiza inshuti n'umuryango wawe ijambo ry'Imana. Buri munsi haba hari icyigisho. Soma kandi wumve buri munsi ijambo ry'Imana bidashidikanywaho. Urabona ukuboko kw'Imana mu buzima bwawe. Yesu aguhe umugisha kubwo kubana natwe. Imbuga za internet wakoresha mu kudusura urazisanga munsi ya video. Ubutumwa butegurirwa na Ministry of Unlimited Holy Ghost, mwabugezwagaho na Mahoro Dieu d'amour. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mwami Yesu Kristo bikomeze kubana namwe, kandi umwuka wera ababashije gukomeza gukora ubushake bw'Imana mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Amen.